Mutere agatebe twige, kuko video ngiye gukora muri iki cyumweru cyose ngiye kujya nsubiza comment z'abakunzi bacu bagiye baratwandikira ku bibazo bahura nabyo ku matelefone yabo. Uyu nguyu witwa Alice yaratwandikiye ngo: "Iyo harimo iy'undi muntu se uyikuramo gute?" Ni ukuvuga ngo video yandikiyeho iyi comment ni video ikwereka uburyo wabika ibintu byawe kuri email. Yari ari kutubaza uburyo wavana email itari yawe muri telefone ugashyiramo iyawe, cyangwa se hakagumamo iyawe. Hari ukuntu ugura telefone ugasangamo email, ugashyiramo iyawe, ariko iyo email n'ubundi ikagumamo. Muri iyi video ngiye kukwereka uburyo wavana email itari iyawe muri telefone, hagasigaramo email yawe gusa. Uraza hano kuri application ya email, nurangiza ukande hano hejuru ku gafoto kawe cyangwa ku izina ryawe, nurangiza uze hano handitse "Manage account on this device". Urabona ko hano dusohoreye nanjye mfitemo Gmail ebyiri. Nawe rero hari igihe urasanga harimo Gmail ebyiri cyangwa se harimo email imwe, ariko iyo Gmail imwe ushaka kuyikuramo. Uraza uyikandeho uku nguku, nurangiza ukande hano handitse "Remove account". Nukanda hano, icyo gihe email irahita ivamo, usigaranemo email yawe, cyangwa se ucreatinge email yawe aba ariyo iguma muri telefone gusa. Ntibibage kumfollowinga. Kanizere ko uyu mukunzi wacu yasubijwe. I'm here for you.